ariko twe twagiriye ubuntu bwo guhura n'ubuzuse bwo gusoma bibiliya murasoma dusoma bibiliya cyane cyane kandi twe tukayisomera ku muriro hari mucara ugacyana inkwi z'imigano ugasoma ndibuka ko nasomaga bibiliya bugacya soma haba mu rukerera nkabyuka ndi mu kiraro nkajya ku musozi nkaririmba twagiraga n'abarimu b'abaprofeseri bakadukubita twa hari igihe rimwe na rimwe no mu ishuri profeseri adahari kuko ubu buzose bwari buhari twitereraga akaririmbo profeseri akaza kuza agasanga twabaye wasaze hari umunsi umwe nibuka nataramye dufite abashyitsi ahantu hitwa mu bijojwe ntarama kuva ku wa kabiri ngeza ku cyumweru ntarahunyiza kanga no kuryama ngo abandi batanshura iminsi itanu kubera byageze ku cyumweru ndimo nakira abashyitsi mpagaze mpita nitura hasi umuntu akabadomitira niba mwarabumvise akaba yapfa iminsi itatu ine mukora hagusa mwumva umutsi kutera yagiye mu iyerekwa nicyo cyababwiraga ko gihari nicyo cyababwiraga ko gihari domitira we hageze naho ngira ngo n'umutsi warashize kuko yagize n'inyo inyo ziraza yabuze none se yongeye kugaruka mu buzima yongeye kugaruka abumvishije ingoma hejuru mu kirere n'abantu baririmba nacyo ni igitangaza cyabaye bumva ingoma abantu baririmba bavuga ngo yemwe abari kuri yesu mukanguke mube maso baririmbaga mu kirundi ngo mukanure ijisho twavuga ko bari abamarayika baririmbaga bagenda baririmbaga kurya indege igenda abakirisitu benshi bibanira n'abadayimoni ntibazi ko bimuwe ngo bavanwe mu badayimoni babane n'abamarayika batabarika usanga umukirisitu yumva abadayimoni baraha abandi baraha iyo ngiyo niba usanga no ku kanwa kiwe aho uramuye toka shitani yibera gusa aho ngaho abapasiteri biyita batanze ariko mu by'ukuri ntabwo ari abatanze kuramya imana kuko iyo umuntu yanezerewe wumva wakoma amashyi wumva wapfukama wumva wakubama na bamwe birambika harimo n'abaryama hasi harimo n'ibirya hariho n'abakubita kiribite noneho biriya twishimiye kuganira nawe uyu mushumba afite igitabo yanditse yise ngo mana himbazwa ni inyigisho zo kuramya no guhimbaza imana araza kugira umwanya wo kukituganirizaho afite byinshi afite nka egisperiyanse mu bushumba cyangwa no kuramya imana turaza kugira umwanya tuganire reka mutangire mwibwira abadukurikiye umuntu wabonye bwa mbere ya tubanje kubasuhuza mwese abadukurikiye nitwa mudahigwa Absalom ndi umupasitori korera umurimo w'imana muri evangelical restoration church ngashumba itorero rya Kacyiru yego mwamwumvise rero niyo tugiye kuganira ubwo tubagereho umugisha rero tukaba duhuye ngo tuganire reka tubasabe dutangira mu dusengera kugira ngo imana ibane natwe muri mwanzi witeka mwami imana yacu tugushimiye kuri imana imana yaduhamagaye imana yatwimenyekanishijeho imana yaduhaye kuyimenya mu gihe haba utagiriye ubwo buntu bagushakira mu bifatika bagushakira mu biti bagushakira mu kwezi bagushakira mu zuba bagushakira mu bindi ariko twebwe watubwiriye ubuntu muri kirisito yesu tubasha kukumenya uduha kwakira kugakiza umwuka wera aduhishurira imana y'ukuri ariyo bibiriye ijambo ryawe rikavuga ngo ubu ni bwo bugingo ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye ariwe yesu kirisito umwami wacu tugushimiye umwanya mwiza rero tugiye kuganira hejuru y'umurimo wawe n'ijambo ryawe bibiriye iravuga ngo ababikorora basanga iyo batangiye kubikora ngo bitabo birabumburwa n'abandi babikoze warabasanze bariya bigishwa bajaga emahusi baganira ibyo wowe yesu bari bagutezemo kubera kukuganira no kubabazwa n'uko batakigufite urababonekera muri uyu mwanya uri hano reka ubane natwe ubane n'abantu bose badukurikiye bumve ijambo ryawe ntibumve abantu ahubwo umwuka wera abahishurire kurushaho kukumenya no kukwitegereza urakoze kuko utubwiriye neza uyu mwanya uwuhaye umugisha ni mu izina rya yesu kirisito umwami wacu amen mwarimu amaze kutwibwira pasiteri Absalom Mudahigwa ariko
mutwimbire no mu buryo burambuye umuntu nyine abamenye mu muhamagaro. Yes. Yego. Okay, urakoze cyane. Nitwa Pastor Mudai Gwa Absalom. Navukiye mu nzu y'Imana, papa yari umushumba. Yari umushumba yitabye Imana. Mvukira muri Kivu ya Majefo, misozi y'Umurenge. Ndahakurira kura nyine mu rusengero, nkurira mu rusengero. Maze kuba umwana nyine w'imyaka 10 ninjira muri korari, ndaririmba. Icyo gihe rero nkubaha Imana, ngatinya Imana ariko ntarayimenya. Wayitinya gutayo? Burya iyo utaramenya Imana urayitinya. Uyimenya muri kote negatife, uyimenya nk'Imana yica irangamye. Icyo ni ikinyarwanda cyanjye. Icyo gihe rero nabaga umunyeshuri nkajyana n'abandi mu ma interna cyangwa se ahandi kajyana n'urungano, noneho urungano rugakunda gusohoka mu tubare no mu bindi bibanezeza. Icyo gihe kuko natinyaga Imana nkabona ninkora ibyo bakora ko Imana ihita inyica cyangwa ikampa igihano ngasara. Ariko n'ubu hari abakristo bayizi gutyo, babizi gutyo. Ndashaka nyine kwerekana ama eshelo nagiye nyimenyaho, noneho birandinda, bindinda kunywa inzoga kugeza none nta nzoga ndanywa. Abacu barashikaga bakagura inzoga bakanywa, nkababwira nti nibangurire fanta. Ndibuka umunsi umwe bagiye noneho bagura koka kuko ari umukara yirabura, bayifungurira iyo bayiguriye banywaho bamenamwo akayoga. Noneho nyinyoye numvira rura ndetse ibi ni ibiki? Ati wanyoye wanywonye, bashaka kunkurura munani yawe. Ndababwira nti mungiriye neza, nti ntabwo nanyoye kuko ntabishakaga. Ikindi timumpishuriye ko inzoga irura, sinabonaga isa neza muri vere nkagira ngo none iraryoshe. Tukumbira rura ntabwo rwose nzayinywa. Noneho nkura gutyo ndinya Imana, bagasohokera n'ahandi babonye inshuti zabo z'abakobwa nkajyana nabo pe, bakajya mu nzu bajyamo ngasigara nicaye muri salo, barangiza ibyo bakora tugataha, ba bana bakambwira bati wowe wenda ya. Ariko nyine nkabona ko Imana iri bugire gute bunyice bumpane. Ubwo bwoba rero bundinda kuzagira ibikomere byiye n'inkovu z'ibyaha. Noneho nkura gutyo, nkura gutyo, ngejeje mu mwaka w'1980 mpura n'ububyutse, mpura n'imbaraga z'ububyutse, umutima wanje witaba umuhamagaro w'Imana. Kunda Imana rero, tangira kujya mu bitaramo. Ubwo nari umukristo mbere ariko udatarama, udakunda amasengesho, ndetse no mu rusengero telefone za resitaraza ntiwite kunyigisho cyane, tukandikirana utwandiko tugatererana ushaka kwiganirira n'undi, kuko ubu abanebwe babikoresha telefone. Nuko ariko nyine nta nyota y'ibitaramo n'inyota y'Imana. Mpuye rero n'ububyutse ngira inyota yo kumenya no kwinjira mu Mana. Ubwo bubyutse butubwireho ni ubuhe bubyutse bwari bumeze? Bwaraje mu ububyutse bwabaye iwacu uhereye kera mu 72. Abakuru kuri twe barabizi, buza muri iriya misozi y'Umurenge, ububyutse bukomeje. Njye nzavuga ngo wenda ko ari ukugira ngo Imana ibahinyuze, kuko bari abantu bafite inka zabo bikunda, ewe nta kintu gishya bemeraga. Hari n'ababuresiste baresiste ububyutse pe, kujya kwica abinjiye abakijijwe bariya bakaja bikabande yakumva yaguca abahora yuko mwinjiye mu Mana kugira ngo Imana iganye bariya bagabo b'ubwirasi bashingiye ku butunzi bwabo bw'inka, izana ibintu by'ibitangaza by'ubuzutse kugira ngo bace bugufi. Ku buryo habaye ubuzutse haba ibitangaza bikomeye, abantu baraguruka bakava ku musozi akagurukira ku wundi. Umugabo wacu Sebukuba yaragurutse, naho yagurukiye turahazi. Aho abantu bakajya mu butayu inyota nyinshi yo gusenga, bagerayo bakavayo nijoro umwijima wabaye, Imana ikamanura itara, ry'Imana ritari ukwezi rikabamurikira kugeza bagiye.
bageze iyo bajya aho ni ibintu ntibuka ni byinshi noneho muri ibyo byose by'ibitangaza gukira kw'indwara n'ibindi haza n'uburyo bwo kumenya ubwenge bwo gusoma imana igatunguza umuntu imbaraga z'umwuka aragiye agafatwa n'urukundo rwo gukunda imana ataranakizwa barahari afite n'inkono ye agatangira kuzura wa mwuka akavuga ku ndimi agakunda imana akabitaho agahita yinjira mu mana imana itangira kubakoresha bene ibyo noneho haza n'ibindi by'umuhanuzi imana yavuga ikintu bakakibona imana yavuga ikintu bakabona cyabaye bituma abantu bose baca bugufi baca bugufi ewe ndakubwiye umurenge n'umupagani rero hari aho njye nabaye ngo ni mu rurambo nta mupagani twagiraga umusaza babiri nabo baba katolike ugasanga noneho twese twabaye abakirisitu kubera guca bugufi ku mana na wa wundi uvuga ngo ni umupagani ntiyizera ariko akayemera abanyamasengesho bavuga bati imana yavuze ngo ku wa gatanu abantu bose ntibarye dusenge nawe akareka kuko ubwami bw'imana buba buri ahantu abantu bumvira imana igihe cyacu rero twe twavutse dusanga ibintu byose by'ikipagani byaracitse mwebwe mwavutse byarashize kwakuraguza kuraguza guterekera kubandwa byarashize noneho kiritire yose y'igipagani irashira umuco w'igikristo aba ari umuco muri icyo gihugu mariyaje n'imbyino z'inka ziragenda zirazima hasigara nge twakora ubukwe tukaririmba indirimbo zo gushimisha ibintu byose byibera umucyo hari n'abandi bibabaza bati ibi bintu byatumye umuco wacu ucika ariko ntiwacitse burundu hari udukwe tumwe twabagamo abakatolike abantu basenga bo basigaranaga wa muco wa kera bakabyina bakavuga amazina y'inka ariko nyine ubwo buzutse buragenda burogeza imana itanga impano z'ubuhanuzi impano z'ibitangaza n'abandi bakajya ibintu twitaga ngo ni mahono umuntu akabadomitira niba mwarabumvise akaba yapfa iminsi itatu ine mukora aha gusa mwumva umutsi kutera yagiye mu iyerekwa nicyo cyababwiraga ko gihari nicyo cyababwiraga ko gihari domitira we hageze naho ngira ngo n'umutsi warashize kuko yagize n'inyo inyo ziraza yabuze none se yagiye kugaruka mu buzima yongeye kugaruka agatabo kiwe sinzi niba warakabonye karahari kuko yagiye ari umukatolika ashaka basaba imana ikimenyetso cyo kuvuga ngo babatizwe mu mazi menshi imana ijyana domitira yaragiye aje imahono arerekwa mbona ibintu byinshi imana imwereka ibintu byinshi imwereka n'umubiri we ariko domitira ngira ngo masomo yigeze kumubwiraho masomo gabriel yigeze kumuvugaho ari muri canada yego we muri 80 hari habaye ikiro cyatumye uko kaza ku mana ubu byose buraba muri 80 rero twe tuvuka agakiza karahabaye abantu bahari uzi ko papa yanganiye ngo mu byose hari abantu bicaye bumvishije ingoma hejuru mu kirere n'abantu baririmba nacyo ni igitangaza cyabaye bumva ingoma abantu baririmba bavuga ngo yemwe abari kuri yesu mukanguke mube maso baririmbaga mu kirundi ngo mukanure ijisho cyane ngo kuko wa mwanzi satani atureba ku jisho twavuga ko bari abamarayika baririmba bagenda baririmba agakurya indege igenda barareka cyakora kuri igitabo cy'ibintu byabaye hariya hantu kuri igitabo habaye ibintu byinshi twe twibuka abakuru bacu nk'aba pasita masomo ba pasita mudagiri n'abandi cyane benshi bakuru barabizi babaye hariya twega mu 80 rero hamanutse umwuka w'ubuzutse ubuzutse buraza sinzi uko imana ibikora hakaza muriri w'ubuntu bw'imana w'imbaraga z'imana abantu bagakanguka naho rero nakangukiye kangutse rero ntangira gusenga ndatarama pe twarangwaga n'ibitaramo ku buryo twataramaga buri munsi ubutaruhuka mukanezezwa rero na za mbaraga z'imana na wa munezero imana itanga n'ubuhanuzi buba burimo ariko cyane cyane umunezero nje niwe washimishaga ku buryo hari umunsi umwe nibuka nataramye dufite abashyitsi ahantu hitwa mu bijojwe ntarama kuva ku wa kabiri ngeza ku cyumweru ntarahunyiza kanga no kuryama ngo abandi batanshura iminsi itanu
kubera byasinzira byageze ku cumweru ndimo nakira abashitsi mpagaze pita nitura hasi kubita umutwe ku kibambazi kubera sirimenaje saba umwanya noneho sinatarama iryo joro nja kuryama kubera gukunda kumva biraryoshye kandi nagukumbura ahombye nukumbura ahombye abandi bataramye rero mugasengera mu mashamba mugasengera mu mpinga z'imisozi mugasengera tugakora n'ibindi twitaga imisitari ivuga butumwa mugenda murara ku matorero kuko twumva tukarara Nyakabanda tukarara Kimisagara tugenda tuvuga ubutumwa tukajyarunda tukazagera Cyangugu tugenda tuvuga ubutumwa izo nabyo biradukuza wigeze kuvuga uti nta bundi buryo ukeka ko ari bwo buryo Imana yakoresheje kugira ngo ibashe kubafata ibavane kuri wa muco wanyu no kuba abantu barakundaga ibyabo gusa badashaka ibishya bizamo ya resistance wavuzeho yari ikiriho mu gihe cyanyu cyangwa mwasanze yaracitse abantu barwanya abakijijwe twasanze yaracitse byararangiye n'udakijijwe yubaha abakijijwe nawe yubaha ijwi ry'Imana niba Imana ivuze ngo uyu munsi abantu basenge barake kurya byarabaye ahantu muri byura n'ahandi nawe akareka nawe akareka umuco rero wo kubaha Imana twe twasanze warategetse waratabaye hose icyo gihe ikindi narivuze fashwe n'ubwo buzuse rero n'izo mbaraga sobanukirwa Imana rero sinaba nkigiye muri domaine yo gufata Imana nk'intera ubwoba bishurirwa kuko Imana yaduhaye ubususe aho twari turi rwari ubususe bwiza hari abantu bahuraga n'ubususe bwo kuririmba gusa ariko twe twagiriye ubuntu bwo guhura n'ubususe bwo gusoma Bibiliya dusoma Bibiliya cyane kandi twe tukayisomera ku muriro hari mu cyaro ugacana inkwi z'imigano ugasoma ndibuka ko nasomaga Bibiliya bugacya soma haba mu rukerera nkabyuka ndi mu kiraro nkajya ku musozi nkaririmba uraye hafi n'inka ndi mu kiraro navaga mu rugo kumva ko mu kiraro ariho hampesha ubwisanzure bwo gusabana n'Imana nkajyayo rero akazi kanjye umurimo ukaba gusoma Bibiliya no kuririmba ngakunda urukerera n'igitaramo nataramaga iyo ntataramaga ngo mbone urukerera kuko rwanyirusaga gutya ngo kuvaho ku mwijima nkibuka igitondo cy'ubugingo noneho ngasoma Bibiliya ngasenga haba mu rukerera kajya kuririmba kuko ntawe nagoraga se ntaho kuvuga ngo ntawe wasakurizaga karirimba noneho muri iyo domaine yo gusoma Bibiliya bituma menya Imana cyane wari warize se wowe wari waragize uburyo bwo kwiga icyo gihe nabaga muri Humanity nari mu wa kane wa gatanu wa secondaire ndetse byangizeho ingaruka kubera ubususe bwinshi sinita kubyishuri cyane nafashe diplome bitinze kubera ko na wararaga mu bitaramo nararaga mu bitaramo twagiraga n'abarimu b'abaprofeseri bakadukubita twa hari igihe rimwe na rimwe no mu ishuri profesera adahari kuko ubu bususe bwari buhari twitereraga akaririmbo profesera akaza kuza agasanga twabaye abasazi agasanga twaririmbye twanezerewe noneho kubera gusoma Bibiliya menya umusaraba ijya kumenya Imana y'urukundo Imana y'ubuntu Imana y'imbabazi Imana yanakiriye uko ndi kose Imana yemeye kugira umwana itandukana na ya mana waruzi y'iterabwoba yanyicaga nacumuraga nsanga Imana yamenyeho imbabazi zayo ubwo birahinduka rero mbishurirwa cyane ibitabo nakundaga gusoma inyigisho ibitabo za Pawulo inzandiko abaroma abakorinto abagalatiya haba hari habamo ubutunzi bukomeye cyane bw'ubwiru bw'ubuntu bw'Imana n'imbaraga z'Imana Pawulo nawe anabuhishuriye wenyine yaravuze ngo yagiye mu ijuru rya gatatu ngo yageze wahishurirwa ibintu Imana itahishuriye abandi ari biriya byiringiro bituma nkunda ijambo rero amen pasite none se iyo umuntu arimo yumva ibyo bintu ndanabihuza n'igitabo wanditse watangiye kuba umushumba ryari winje mu nshingano za gipastori ryari byaje gute byose urakoze cyane ya muri ubwo buzutse nakundaga ikintu kimwe nakundaga guhora imbere y'Imana ku karago
mwumva rero ari ubwo buzima bwanjye kuba umushumba ntabwo nigeze mbyifuza na rimwe kubera ko iyo nararaga ku mukarago sabana n'Imana nezerwa cyane mpishurirwa nabazaga abashumba ndetse ko ndabashumba baraye bakambwira ngo bari mu ibaraza bari mu nama noneho ngavuga ati ariko bariya abantu bataba muri ibi byiza bagahora mu nama kandi inama zibamo impaka uriya murimo kweri ti rwose mana ntabwo uzangira umuvugabutumwa sinaba umushumba kugira ngo nzavuge ijambo ryawe mvuge ubutumwa kandi mpore kubishyanira noneho uko byaje Imana ni igitangaza muri ibyo bihe ndimuka ariko haza ikibazo kivuga ngo mu gihe udafite diplome ya teoloji ubwenge bw'abantu hari igihe batazakwakira mu nzego zimwe ngo babwire ijambo ry'Imana kuko bo ntabwo bakubara mu bumenyi bw'umwuka bazakubara mu bumenyi busanzwe nk'uko hano mu Rwanda bimeze hano ubu ngubu utarize teoloji ntabwo yemerewe kuba umushumba nicyo gitekerezo cyanjemo kera ntangira rero teoloji igahenda cyane ntangira kuvuga ngo Imana izampe buruse nzige teoloji mpagarika no kujya ku yindi universite maze kubona diplome bukeye ndimuka jyahantu bita Vyura ni muri Shaba aho nahitiye mpasanga kominote metodiste nahageze mu kwezi kwa kane mu kwezi kwa gatanu baravuga ngo bakeneye abantu baje gukora egizame ikizamini cyo kwiga bahabwe bursi ija kuri teoloji nuko byaje noneho naje ndavuga nti naje ndagenda iby'Imana ntiwabimenya pasiteri wari uhari yari umuruba mu mukongomani arambwira ati ntabwo ubyemerewe keretse ugize imyaka itatu uri hano muri iyi komerote nawe waje ejo turamara n'ukwezi ntabwo twakuheza iyo shansi ariko kuko abaturage cyangwa se abakristo baho bari banzimwo ijambo ry'Imana no gukunda Imana babwira pasiteri bati nyamara dukore inama kuko metodisti ikunda inama cyane inama icyo yemeza kuri uyu mwene data uyu musore aba aricyo dukora pasiteri ahamagaza inama ashizeho ikibazo cyanje noneho ngo amare kugishyira aravuga ati ni bande batoye ko twamushyira kuri lisite kujya gukora ibizamini bose kuko bari banzi bakunda ntambutswa n'inama sinatambutswa n'amategeko y'idini bashyira kuri lisite yo kujya gukora ikizamini ahantu bita Kalemi turagenda tujya Kalemi dukorera ikizamini mu rusengero turarwuzura abavuye Vyura hari henshi abavuye Nyunzu abavuye Mowapol abavuye Kalemi amatoro ya metodiste yako gake twari abantu amagana none dukora ikizamini cy'igifaransa dukora cya bibiliya nyuma bagiye gukosora muri abo bose amagana nsanga natsinze nje nyine ni amana kugira ngo izashira ishaka ubwo mba mbonye buse njyahantu bita imurungushi n'umuryango n'abana na badana ndiga rero ndangije graduwa itegeko hari kubasengera ku bushumba kuko yari faculte y'abashumba ndinjira gutyo bansengera ku bushumba ubwo byabindi ntatekerezaga Imana ibinsunikiramo mba mbaye pasitori nabonye ku gitabo cya mwanditse ko ari 92 92 92 nubwo badusengeye ku bushumba badusengera ku bushumba mbo mushumba gutyo ariko nje gatangazwa nuko ubushumba bw'iki gihe ngo bugurwa burashakishwa barabushakisha reka harimo agafaranga bagatanga na ruswa ngo rimwe na rimwe iza mzumfu abandi bagatreta ngo babagire abashumba urabibona n'iki gihe bwabyaye n'ibindi bintu si ubushumba gusa n'amazina nayo akomeye ibintu izo ngibyo ariko twese ko byari bimeze winjizwagamwo nyine n'umuhamagaro mu Rwanda mwahageze ryari uza kugera muri restoration ryari rero ya mu Rwanda nahinjiye mu bihumbi igihumbi kimwe 1999 ko mu kwezi kwa 11 mu kwezi wenda sinibu ku kwezi ariko ni igihumbi kimwe 1999 kuko natangiye neza mu bihumbi bibiri nkora muri restoration church ngeze hano mu Rwanda ntabwo reka kubwira amakuru ko byagenze
narimenyereye amadini akakaye kuko nabaga mu idini ryitwa Methodiste Uni nubwo ryari idini rikomeye Lubumbashi kurusha Katolike kandi rikize habaga n'indege bagiraga ama petit porteur none ngeze hano kubera kumenyera idini ry'amategeko rigira ama discipline n'ibitabo aya madini za Restoration Churches za Zion kayita ibitaramo aya yose abyuvuka abo bita amacaca nkabona nta mategeko arimo hazaba akavuyo kuko buri muntu ategeka ibye nja gushaka rero Anglicane na EPR cyo tashatse ADEPR ADEPR nayo nayitaga igitaramo gito ADEPR yari itaransinze umuntu niba yari yandika igitabo cy'amahame yayo y'amahame yayo afite ariko atanditse Methodiste twagiraga igitabo ngo ni discipline Methodiste nicyo cyaprotejaga n'inama mu gihe muri mu nama utazi igitekerezo wagishikikizaga article kigakunda kikemerwa ariko ibitekerezo vage byawe ntabyemerwaga waravugaga uti kiniki niki ishingiye kuri article runaka ADEPR yari itaragera ubwo buryo umwe ahubwo Nazarene Nazarene nayo yari yubatse muri ubwo buryo ubwo rero tahandi nahise njya kuri EPR Karamaga akiyoboye ndepozaho letre ya demande ko twakorana ndepozaho n'amashuri yanje nize nubwo ariko kuko muri Restoration nari mpafite inshuti banzi si n'inshuti bari banzi bazi ibyo nkunda baza kunegosiya ati dutangira itorero hano niba ryari rigitangira bakiri muri shitingi bavuye kuri Maison de Jeune ati waza tugakorana bagiye gutangira ari Kimisagara hari ya Kimisagara hakiri shitingi ati waza tugakorana ba Pasteur Mukwiza ba Apotre Masasu bari banzi bacane ba Mukwiza na Batito noneho barana introduce ndavuga ni ibintu by'Imana yashatse hariya na depoje wenda si Imana yashatse aba bampamagaye reka n'Imana ishatse ndabasanga maze kubasanga bamaze kunyakira Karamaga atuma umuntu kuza kunshaka atuma umuntu asanga Kimisagara ashira mu modoka aza kumva nambwira ati ndagushaka muri EPR ati kandi ati nabonye ibitabo byawe ama diplome nsanga ufite connaissance mu giheburayo n'ikigiriki dukeneye umu professeur kuri université y'Ubutare w'igiheburayo n'ikigiriki ubwo rero ngiye kugutuma muri Afrika y'Epfo ukore maîtrise ariko akubwire uzadutangire Ebre hariya kuri université y'Ubutare ndagenda mbibwira ba Apotre Joshua Masasu n'abandi kera bo murimo mukorana barankanuma bati ibyo byihorere ntabwo wadusiga natwe tuzagutuma kuri iyo maîtrise byihorere iyo chance nyine yindi birarangiye nguma muri Restoration n'uyu munsi ntibukiri ariko nkabikundira iki Restoration nyine isanga mu buzutse mu masengesho ariya matorero akomeye nka za EPR na za Methodiste baba mu mahame cyane amasengesho ni personeli ariko hariya hari rya ritorero kitangira rifite amasengesho menshi nabyo ndabikunda nibyo bya bitaramo ndabihasanga aha reka tuduge niko abarundi bavuga rero ngo tuduge ku ijambo mwanditse igitabo kivuga inyigisho zo kuramya no guhimbaza Imana mu byo wagiye ugarukaho uramya ninde wemerewe kuramya ibintu nk'ibyo ariko noneho washaka kubwira iki abantu niki cyaguteye uwo mutwaro wo kwandika ubundi bimwe ibintu byinshi biza nko muri inspiration maze kumenya Imana no gusenga no gusoma Bibiliya nahawe umwuka wo kwerekana imbaraga z'Imana numva Imana ikwiye kuramwa ikwiriye icubahiro ikwiriye guhimbazwa noneho guhimbaza Imana no kuyiramya bimbera nk'umutwaro ubundi nari nsanzwe ndi n'umuririmbyi ngakunda kuririmba rero icyo kintu cyo kuramya no guhimbaza kinzamo bikomeye cyane ndabikora ndamya Imana Kimisagara ndahimbaza ndamya Imana mu rugo rwanje nari ntuye Kimisagara kabyuka mu rukerera kujya nsanzwe ukaririmba karamya Imana kareba iby'Imana yaremye numva rero biraje
murenje numva ngomba kugira umutwaro uraje ukwandika icyo gitabo hejuru yo kuramya Imana no kwihimbaza kirimo urutonde rw'ibyo nanditse nabibonaho yego ninde wo kuramya ninde wemereye kuramya ndo temereye kuramya ya maze guhishurwa ku Imana ikwiye kuramwa kandi ni nakikeneye ubundi nasanze Imana ihabwa icyubahiro hari ijambo kuramya hakaba no guhabwa icyubahiro none nsanga Imana ihabwa icyubahiro mu nzira nyinshi byanditse muri icyo gitabo nanditse nzego eshanu muri izo nzego eshanu harimo no kuyiramya no kuyihimbaza nako ni kuyiha icyubahiro kuko gukora imirimo myiza ari ukuyiha icyubahiro nk'uko ubumwe bwo mu mwuka ari ukuyiha icyubahiro muzabisangaho noneho nsanga Imana kuko ikeneye icyubahiro yaremye yonyine yiremeye abaramyi yiremera abaramyi ntabwo ari n'importe ki uramya Imana ibyo twita kuramya ntabwo no guhimbaza twe tubishyira mu ndirimbo no kuvuga ibigwi n'imyato mu bivuga Imana biriya bishoborwa no gukorwa n'abapagani nabo babikora bamwe hari indirimbo zimwe izo mbona hano zahuzaga ba Kitoko n'abande n'abakaririmba mbega urukundo rw'Imana simbisa abapagani ariko bakaririmba mu buryo nyine bw'abartiste hari n'undi utashobora kubaza Imana cyangwa atari umuramyi ariko azi Imana nawe akayihimbira ibindi bisingizo akayiririmba ariko rero uwo nita umuramyi ni umuntu Imana yagize umuramyi uwo yagize umuramyi ni inde ni uwo Imana yagize umutambyi n'umwami ba bandi bose bakiriye agakiza bamara kwakira agakiza urusika rwakingiriza agahera rugatabuka rutabuka wa munsi wakiriye agakiza iyo usomye mu rero mbita bimutse nagendeye ku magambo atatu ijambo riri mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 20 w'12 haravuga ngo mushima data wa twese waduhaye kuraganwa n'abera umurage wo mu muco niwe wadukijije ubutware bw'umwijima atuvanayo urumva twarimuwe atujyana mu bwami bw'Imana wakunda ari harya hera hahera twarimutse iryo jambo ni ijambo nzamumva rigasutse kuko hari abakristo batazi ko bakuwe no mu butware bw'umwijima no mu bubata bakibayo mu butware bw'umwijima no kubona mu butegetsi bwa satani abakristo benshi bibanira n'abadayimoni ntibazi ko bimuwe ngo bavandwe mu badayimoni babane n'abamarayika batabarika usanga umukristo yumva abadayimoni baraha abandi baraha abandi baraha yibera iyo ngiyo niba usanga no ku kanwa kiwe aho uramuhiye toka shetani yibera gusa aho ngaho ntazi ko atuye ahera ntazi ko atuye ahantu iyo usomye abaheburayo rero ibice cumi na bibiri ngira ngo niko ni umurongo wa 22 haravuga ngo tumaze kwimuka hari ibintu birindwi twegereye twegereye ururembo rw'Imana ihoraho twegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika twegera iteraniro ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru twegera imyuka y'abakiranutse twegera Imana umucamanza wa bose twegera n'amaraso avuga ibyiza kuruta ayabere rero abantu ntabwo bimbutse ngo bajyaho mu myizerere yabo baracibera iriya kandi ibyo bakabiririmba ariko bakabiririmba kandi batabizi batabizi nicyo nicyo kibazo wagera rero muri Petero wa mbere ngira ngo ni uwa mbere ibice bibiri umurongo wa 10 hakavuga ngo kera ntimwari ubwoko ndahatangira ariko ubu muri ubwoko rero twebwe turi ubwoko bw'Imana abatambyi b'ubwami niho nibuka rero abatambyi b'ubwami ni ukuvuga ngo twinjiye hariya twahise duhinduka abatambyi twajyaga dufata abatambyi tukabita abapasiteri abapasiteri bamwe muri kino gihe ntabwo kurabishyira nka kera nza mbivuga ku mbuga z'abapasiteri abapasiteri biyita abatambyi ariko mu by'ukuri ntabwo ari abatambyi
bamwe biyita batanze reka bivuge kugira ngo babone ya migabane y'abatanze kugira babone cyacu babone amaturo ariko barabyemerewe kwasi barabyemerewe ndaza kubivuga mu buryo ariko ntabwo babihabwa nk'abatanze umupasiteri ni umushumba w'intama uragira intama kandi nawe akwiye ibihembo akamaza zindi aragiye ariko ubutambyi umutambyi ni umuntu waserukiraga abantu ku mana abajyana iby'ibyaha byabo abajyana iby'ibyaha byabo noneho Yesu aba ari umutambyi mukuru utsimbura bariya batambyi bose ngo amare kudukuriraho ibyaha aratwinjiza natwe aduhindura abatambyi none aduhinduye abatambyi abakristo bose ni abatambyi ntitwaba tugitamba inyamaswa dutamba amashimwe amashimwe amagambo y'amashimwe avuga icubahiro cy'iki cy'imana ariko kuyiramya no kuyihimbaza biriya nibyo bitambo twe dutanga nuvuga ngo abatambyi ni abantu bose bakijijwe bariya bose bari mu nsengero bakijijwe ni abatambyi b'ubwami ishanga ryera abantu imana yaronse kugira ngo bamamaze ishimwe ry'abahamagaye nibyo bitambo rero ikabakura mu mwijima ikabashyira mu muco wayo witangaza amen hariho ibintu byinshi mwagiye mwandika muri iki gitabo ibikoresho bikenewe mu kuramya imana no kuyihimbaza bitubwireho gato muri icyo gitabo mbere ntarakora ku bikoresho kugira ngo turangize nabanje kwandika hejuru y'umusaraba cyane kuko mu by'ukuri umuramyi ni umuntu wageze i Golgota nibutse ko ari nacyo cyaduhuje umusaraba kuko navuze icyo gihe ni umuntu wageze i Golgota ari naramukubwiye wa munsi umuvugabutumwa umwe nahuriye nawe hano kuri ya Adeperi Gasave umwana w'umukobwa izina rye riranshyitse yaje kuhigisha ibyo kuramya abwira abaririmbyi ngo reka ababwire ngo niba baririmba indirimbo batakuye i Golgota yavuze neza cyane yahise aba inshuti yanjye yari n'ahantu mu rugo ngo izo ndirimbo rero ngo ntizitanga imbuto ntizitanga umunezero n'ibyishimo atanga rya jambo rivuga ngo Yesu niwe wankuye mu ngoyi ngo nje muririmbira indirimbo nshya yambaye nziza ngeze i Golgota umuntu wese wageze i Golgota agahura n'umusaraba uwo nguwo nyine akingurirwa irembo ryo kuramya akinjira ahera hahera kandi aba afite ishingiro ryo kuramya rifatika kuko abantu benshi baramya imana bashingiye ku mirimo dukorera muri ubu buzima yaguhaye abana yaguhaye fiyanse yakubakiye urugo yakuguriye yakubakiye inzu birya ntabwo ari byo birya bidaziyemo kategori ishingiro ryacu ryo kuramya rishingiye ku bintu bidasaza kuko ibintu by'ubu buzima iguha umwana ejo agapfa iguha amafaranga ejo akagira gute agashira ariko ishingiro rya kimwe kuramba ni kuri biriya bintu imana yaduhereye muri kirisito yesu yaduhereye i Golgota imigisha yose yo mu mwuka idahinduka twakena ntihinduka twatunga ntihinduka twarwara ntihinduka biriya byose imana yaduhaye murabisoma mu Efeso igice cya mbere ngo hashimwe imana ise umwami wacu yesu kirisito waduhaye imigisha yose yo mu mwuka iriya migisha barayivuga harya ngo kuko yadutoranije muri we kugira ngo duhinduke abana kugira ngo tube abera hariya rero niho dushingira kugira ngo uramye rero biriya ubu bifite buriya butunzi warabwakiriye buriya butunzi rero niho washingira kuramya kwawe no guhimbaza imana isomye Sefaniya ibice bitatu umurongo w'icumi na kane Sefaniya yahanuraga igihe Yesu azaza yaravuze ngo iririmbire wa mukobwa w'i Siyoni uribuka rangura ururirimbe utere hejuru unezerwe kuko Uwiteka hari icyo yakoze yagukuyeho imanza yari yaraguciriye twari munsi y'urubanza rw'ibyaha icya kabiri abanzi bawe yabajugunye hanze icya gatatu ari muri wowe imbere ari muri wowe imbere ibyo rero nibyo cyane dushingiraho kugira ngo turamye imana tuyihimbaze nuko tuba twarageze i Golgota reka nkugarukire ku kandi kamwe ko mu gitabo cy'umugenzi mu kristo buriya amagambo yose aba muri bibiliya ntabwo ari ubutumwa bwe bwiza iyo bavuga ubutumwa bwiza bafokasinga ku murimo w'agakiza ibindi bisigaye bikaba iki ibindi bisigaye ni ijambo ry'imana ni imirimo imana yakoze niyo yakoranye na ba daniyeli niyo yakoranye na ba
na Yoshua ni yo yakoze irema biriya ni imbaraga z'Imana zigaragaza ubumana aho mu mbaraga zayo ibindi kandi bibiliya ibamo ngo n'umujinya w'Imana ibamo ngo irakaye ifite ngo ayicire niba ari na mwinshi ngo ikawubika mu nkono z'inzabyo noneho ugasanga mu Kristo rero yahuye n'ubutumwa bw'umujinya w'Imana kandi nabwo bwari buvuye muri bibiliya abona ko isi izagira gute izarimbuka atangira kuyihunga burya yavuye mu byo gushirimbukirwa ntabwo yari yakijijwe yaratarakizwa kuko yanagenze imisozi myinshi atakandi ahetse akikoreye umutwaro nicyo kibazo buriya mu rusengero ushobora kubona abantu barimwo bakurikiye imigisha Imana itanga gusa ariko bataragera i Gorigota bahunga ibyago by'iwabo bahunga ibyago by'iwabo shaka deliverance ndakumvise bashaka abandi bakeneye gutabarwa abandi bakeneye akazi abandi ariko bataragera hehe ku i Gorigota bagifite imitwaro ahubwo nibutse yuko wa mugani mu nzira yahuye n'umuzingo w'umuhumuriza amwereka kuremba none umukristo azererana wa mutwa burya aratarakiza kandi ahaye ashaka imana yahunze igihugu iyo usomye rero asaya mu isayo gahinda gasaze n'uburemere bw'umutwaro we yambutse hakurya aje kwamwikirisha amategeko ashaka gukizwa kuko yaratarakizwa gukizwa ni iki icamukuraho iki umutwaro aho haba ibanga rikomeye cyane none ageze kwamwikirisha amategeko muvuga butumwa aramubwira ati wayobye kandi umuntu wakuyobeje muri iyi nzira yaguhemukiye aramwihanangiriza uzasoma igitabo cy'umugenzi abanza kumukanga umukristo aratakata none aramuhumuriza amwereka urumuri umucyo aramubwira ati wambukije hariya ntabwo ndi buvuge kwa Nyarukundo wamukinguriye ariko agera ku musaraba ageze ku musaraba hariya niho mugakiza akibukubita amaso uwo mutwaro umutwaro umuva umutwaro umuva haraki uko niko gukizwa rero arakizwa none icyo nshaka kuvuga mbere taravuga manifestation ngo amaso zo arabugumuka aravuga ngo nduhuje umubabaro we ngo azurisha urufuko ubwo yarazuse muri uwo mwanya imana yohereza abantu batatu bavuye mu ijuru abantu ntibazabahumva uwa mbere ahita amukonfirima aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe niko gakiza mbe ngo amukubita umuzingo niko gakiza kuko ngo kubarwa ibyaha niko gakiza undi wa kabiri niwe ashaka kuvuga amwambura bwa bushwambagara bw'amategeko bwo gukiranuka kwe yakwiye kwamwishyirisha amategeko amwambika umwenda ngo udaraje none uvuye hehe mu ijuru uwa gatatu rero niwe wavuze amukubita umuzingo ikimenyetso mu ruhanga ni wa mwuka uwundi muntu ahabwa umwuka w'imana wa munsi yakijijwe twebwe kera tugikizwa twarakizwaga cya gihe tugize ubususe tukaja mu butayu gushaka umwuka ngo gusaba umwuka ngo gusaba umwuka kandi wa mwuka ni wa kuraritse gukizwa wa murinzi aririnze aravuga ngo kera nari mu isayo y'ibyaha nibwira ngo ndi mwiza ku gitero yaravuze ngo haza umwuka wera ubwo mu mutima wanjye ngo menya ko nakijijwe ngo ndi hano rero nicyo kimenyetso wa mwuka ni ikimenyetso wa mwuka ni inkwano wa mwuka ni ikintu kivuga ngo ubaye uw'imana ngo amare amuhe umuzingo w'igitabo ariryo jambo ry'imana kuri kunda ibyo bitatu rero yahakuye abo bantu batatu nibyo baheze umuntu wageze i Gorigota wageze ku musaraba w'ishuri y'umusaraba icyo nshaka kudenota gushyiraho umukazo ni uko uwarotaga yahise abona ngo inkike zizitiye inzira y'umukristo ije mu ijuru ngo zubatswe n'amabuye yitwa agakiza urumva uhereye i Gorigota niho yubakiwe inzira y'agakiza bisobanura ngo yarakijijwe ya nzira yagombaga kuyijyamo nk'umukizwa nubwo yaciye mu gikombe gucisha bugufi nubwo yaciye mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu nubwo yahuye n'intare ariko yarashorewe n'agakiza n'agakiza hariya niho bakirizwa rero turimo tugana ku musozi ikibazo cyanjye nzakigarukaho ubutaha cy'ibikoresho baramye bakwiye kuba bafite kugira ngo baramye ariko mfite akabazo k'amatsiko ntatana kubajije kuvuga ikiganiro nkomeje kubaza naryoherwa naryohewe cyane nimenyishe unyemere tuzakomeza ubutaha ariko tuzakore kubikoresha tuzavuge kubikoresha ubutaha ariko reka nawe nkubajiraga akabazo k'amatsiko
duhere kuri babantu mwahoze muvuga uburyo mwataramaga n'uburyo mwabagaho abo tuzi cyane nabo twita abayumbe iyo bahimbaza bagira uburyo basimbuka bagira uburyo tuzi nyine igisirimba ariko tubona cyaragiye cyaguka bamwe bakaryama hasi abandi bagasimbuka n'ubundi buryo babikora mu bwiza cyane rimwe na rimwe binajyana n'inanga bagenda bumva biri byita iki mu guhimbaza Imana biriya narabyanditse aho ngaho narabyanditse biriya ni byiza biriya ni byiza byo kuramya Imana kuko iyo umuntu yanezerewe wumva wakuma amashi wumva wafukama wumva wakubama na bamwe birambika harimo n'abaryama hasi harimo n'ibirya hariho n'abakubita kiribite noneho biriya bikazana ibibazo kubera impamvu Paul yaranditse ngo niba ndirimba ngo ndirimbe mu mwuka ndirimbe no mu bwe no mu bwenge n'isenga nsenge mu mwuka nsenge no mu bwenge biriya niho bikora uko amarangamutima yawe yaje kose kuko hari bamwe batabyumva bishobora gusitaza ubundi uramye Imana biriya uri wenyine washaka wakubitare hari siporo twitaga santushi wikurangurwa mu kirere ariko rero hariya mu bantu ugerageza kugabanya ugashyiramo ubwenge ntiwirekure kuko tuzabiganira hari igihe wirekura buriya mu mwuka nahasobanura ko ari nko mu myuka kuko cyane cyane bikorera mu marangamutima niho bibera bibi kuko mu mwuka hakorera ijambo ry'Imana no gusenga ariko biriya by'ibyishimo nicyo gituma ubona bavuga za ruga zitagira igisobanuro ni ruga z'amaranga mutima zivuye ku byishimo ni ziriya none ntabwo ari orijinali kuko ruga orijinali ifite igisobanuro iyo wayinjiyemo urasobanura cyangwa udakagira gute agasobanura kuko udasobanuye ubera bakumva igicucu cyangwa se urabajije nta mesaje utanga iyo yaje ari iy'Imana ifite mesaje igomba kubona igisobanuro mu yandi magambo nazijya ndimi zivugwa cyane n'iz'amarangamutima n'iz'ibyishimo hari icyo bitwaye se ko zivuga nawe aba nta kibazo aba yanezerewe ni nko kurya ubwira ngo cyangwa agakubita akaruru ntacyo bitwaye noneho buriya bagakorera mu marangamutima ariyo amarangamutima rero iyo ariyo wakoreyemo cyane ntabwo ukura kuko amarangamutima urayumva areyuka ni nk'ikime ubivamo wagera hanze bikagira gute bigakamuka igikuza umuntu ni ugusoma ijambo ry'Imana no kuritekerezaho no gusenga kuko ibyo byombi bikorera muri esipuri ariko ibintu biriya byo kuririmba bikorera muri a narabisobanuye hari inzego eshatu muri icyo gitabo turamya mu Imana urwego rwa mbere ni umwuka kuko ni mwituye habamo umuriro uhora waka niho mu gicaniro usibye ko uwo muriro rimwe na rimwe utwikirwa n'ibibazo duhura nabyo muri ame ntuwumve ukawumva ari uko wasenze cyangwa wasomye ijambo ry'Imana rwa rwavumba ryavumbi ryavaho ukabona kumva ko hariho umuriro uwo muriro rero niho duhera uturamya kwa kuramya kwacu tuzaza kukagera muri ame so muri ame rero hari ibintu bitanu cyangwa bitandatu dukoresha wambwiye ngo tuzaza kubiganira nyuma byava muri ame bikajya muri koro bikajya mu mubiri mu gice cya gatatu hari ibindi nabyo aribwo dusimbuka rwo bamuririmbyi yaririmbye avuga ngo yewe maso yanjye nawe matwi nawe munwa wanjye wa mubiri we mwese niho hariya rero bariya abasore bagera bagashyuha cyane bashuhijwe n'iki n'amarangamutima bikaba ngombwa rero ko babikorana mu mwuka bakabikora no mu bwenge kandi reka nkubwire hari ikintu nari ngiye kuvuga ngo hariya sinzi uko nagikwepse muri ame ntabwo ari mu mwuka ni mu myuka hari igihe winjira muri biriya ukavangirwa n'undi mwuka ukaba wiporojamo n'indi ndwara ikaba yakwiporojamo kuko ni muri atmosferi y'umwuka utari muri indani mwuka ariko wo muri ame wo mu marangamutima ariyo marangamutima rero satani arahaba
aha taba ni mu mwuka akabaye asimbuka ariko nabitewe n'ubwibone nibyo nabyo birimo ariko akabaye unavangirwa yanavangirwa nicyo mpaye mvuga kuko hariya mu maranga mutima satani mu mwuka wacu yarahunze umunsi twakiraga Yesu yikubira muri ame muri ame cyangwa mu bugingo haba mu bwenge harimo amaranga mutima harimo ubushake uzukunda ibitekerezo byacu bivangirwa satani hariya yohereza n'amajwi cyo gituma abahanuzi benshi babesha akumva ijwi none ushirye imana ejo akumva ibya satani ntamenye uwo ariwe kuko ariya satani arahavugira atavugira gusa ni mu mwuka mu ijambo ry'iki ry'imana yego turasoje rero ubutatu uzavuga ku bikoresho by'abaramyi n'abahimbaza imana n'ikiganiro cyiza tuzagira umwanya wo gusesengura turebe se bamugani n'indirimbo ese muravuga n'indirimbo zose zikwiye kuba ziririmbirwa imana byose nanditse ku ndirimbo cyane muri icyo uta rwose munyemere tuzakiganireho yari nka introduction generale nageze aho nandika no ku njyana kuko hari amatorero amwe yumva ko hari injyana klasike z'imana hakaba n'injyana zitari z'imana tuzaza kubiganiraho nituhagera murakoze cyane imana ibahe umugisha reka dusabe umushumba gusoza n'ubundi aduheshe umugisha kandi afite igitabo cyiza iki gitabo se kiraboneka kiraboneka bereka iki gitabo abantu bazakishaka nasohoye ibitabo igihumbi ariko hasigaye nka bike kibahehe abantu barabiguze ubu umuntu yakibona he iwaje iwawe uraza kubaha nimero urabaha nimero bazagishake hanyuma rero turimo dusoza mwatanga iyo nimero ni igitabo cyiza vurema yaba amatorero yaba amatsinda ashaka kuramya no guhimbaza imana mukuri mukwiye gusoma iki gitabo kuko harimo bagaje nziza mwatanga nimero bakazabavugisha mu bitabo bike bisigaye usibye ko nakongera ku imprime ibindi nimero yanjye ni 0788 5 7 8 6 1 yego niyo ngira ya MTN yego murakoze cyane reka dusoze n'undi mu dusengera nkuko twatangiye mu dusengera murakoze cyane turagushimiye mwami imana yacu tugushimiye kubw'abavandimwe bakeneye ko tuganira ibi barabiteguye twe tutabizi twagize igihe tubishakisha bampamagara ariko umunsi wari uyu ngo rero ubwo waduhaye iyo okasiyo reka tubigushimire tugushimiye n'ibindi bizakurikiraho n'ijambo ryawe kugira ngo rigire ubwenge niko ijambo ryawe rivuga ribe ritunze rifite ubwenge kandi tuyoborwe n'umwuka cyane cyane tureke kubaka ku marangamutima urakoze kuko waduhamagaye urakoze ku bw'uyu murimo w'ivugabutumwa wahaye aba basore turabigushimiye abandi bose badutegera mwami ubahe guhishurirwa bahishurirwe kirisito yesu n'imirimo wabakoreye muri we turagushimiye ni mu izina rya yesu kirisito umwami wacu amen.